Manyinya we, undekure ntahe. Ye mada, ko bafunze ko manina aya masaha, bimeze bite? Umuntu aba yananiwe, yakoze akazi Ese kenshi. Iyo ufunga ntari nataha, uba uri gutekereza? Nese umuntu agiye waba utegereje? Kubera Si ubundi uzi ko utemerewe no kujya nari nataha. Bite byawe njya si byo? Ntari. Wahashye wakumva. Nta nubwo wemerewe kujya nari nataha. Ngo uri umugabo. Ubwo unyise rubebe? Wenze na rubebe. Kubera hano ni iwanyu, uri gufunga aya masaha. Kuba ari wowe se bivuze iki? Iki? Bivuze kudufatiramo uko ushaka. Iki? Kandi ntabwo wamwirukanye ku ishuri, none wasinze. Izo waguze, uwo ntawe ugomba kumurihira akiga. Ari nawe sindamupisana wateraga utanashobora kugukorera. Mva rwose, wambwe nk'icyo Kinyarwanda, ugomba nawe kumukurikirana Wa akiga. mugabo, uremera guhinduka cyangwa yakukunda aba yasinze? Hano ni iwanjye mwana, urumva? Umva mwana, hano ni iwanjye, ntabwo wanyirukana iwanjye mwana, urumva? Nakwirukana, sindakwirukana, shyiramo undi mugabo ushoboye. We nta kintu umaze, umugabo wo kurabura gusa, ubundi amaze iki? Ni jyewe uri gukora ibyo ngibyo none nawe Ni ifunga wowe utajya no nyine. kuyinjiramo. Ntayinjira se? Kubera njyewe menya imfunga utajya no kuyinjiramo. Ndavuze ngo ntabonye amafaranga ntabwo winjira muri iriya nzu. Hano ni Nta iwanyu n'isoni. cyangwa mbwira. Umwana bamwirukanye, twaburaye, twabwiwe, none wasinze. Icyo Kinyarwanda ntabwo nshaka kucyumva. Mbese ni ibiki? Ahubwo nzaniye intebe nicaye. Indi uyizana se ukazanwa imihini we? Shaka intebe nkaba nicaye hano, ukambwira icyo Kinyarwanda uri kumbwira hano iwanyu. Uri kuntiza, uri Ibintu kuntiza. uri kubyumva cyangwa ntabwo ubyumva? Manyinya we, Shaka undekure. amafaranga. Ah, gabanya iteko se nyine, ntabera nyoko ziraho. Umva se, ibyo bintu ak'abagore b'iki gihe mwabaye mute? Uzi ko noneho uyu munsi utagomba no kwinjira mu nzu yanjye mwana? Hey! Aho kugira ngo nayinjiramo, ahubwo wowe wayisohokamo ukagenda. Wazanye angahe hano ye mada, ku byo wambwira ngo hajya unyise ngo iki? Wowe se ufite iki? Bino byondo nibyo uri kuvugira? Byawe byande? Turabifatanyije. Utaranayinjiramo uyu munsi. Mwewe kugira ngo nyinjire nze. Mwana, uzi ko Ufite utarayinjiramo? ikihe kibazo wagaba? Uzi ko utarayinjiramo mwana? Gabanya iteko mani. Umva, uzi ko utarayinjiramo uyu ntabwo munsi? Bajya bafata gutya. Kugira ibyemere noneho neza ahita utaha, ntabwo. Nahanjye heze. Umva se, unani ukuntu ankubite mwana, ibyo bintu uri kumbwira ntabwo binabaho, urumva? Uyu munsi ntabwo nayinjiramo kugira ubyemere noneho. None. Umva ye mata, ngiye kugukubita. Ubundi umaze iki nkawe? Utunga umugabo nkawe bimaze iki? Ni njyewe uri kubwira gutyo? Wowe nyine. Ni njyewe uri kubwira gutyo? Wowe nyine. Ni njyewe uri kubwira gutyo? Umugabo wigize umusinzi, wigize rubebe, utagize icyo amaze, ubundi yamarira icyo umuryango? Rubebe? Rubebe nyine. Uri iwanjye. Kuba iwawe se bivuze iki? Niyo kugira ubyemere, ntabwo ugomba kwinjira muri iyi nzu kuva uyu munsi. Noneho ngiye no kukwirukana, ntabwo uzongera Ahubwo kwinjira muri noneho iyi kugira nzu. ngo mbikubwire neza, ndayinjiramo kandi n'undi mugabo utari wowe, wowe si wowe kugenda. Urayinjiranamo? N'undi mugabo utari wowe, wowe ntuzagaruka. Ni njyewe uri kubwira cyangwa? N'umwana wabyaye kumurihira ishuri byarakunaniye, waba umaze iki se? Yakoze no gutera inda gusa, nta kindi ushoboye. Kugira ubyemere, ntagomba kwinjira muri iyi nzu. Ibintu bizira ni ibiki? Kandi sérieux, kuko urantutse. Rimwe se. None ngo urayinjiranamo n'undi mugabo? N'undi mugabo. Wese kubona kurongora byarakunaniye, umaze iki? Urakoze, wowe uyu munsi ntagomba kwinjira Usibye muri iyi gutera inda nta kindi ushoboye. nzu. Enda zitewe utinjira muri iyi nzu. Gutega imikiri koko two ndayinjiramo. Nutayinjiramo? Ndayinjiramo. Mani, tutitaye ku byo twavuganye, ugomba gufata imyenda yawe ugahita usohoka. Njya heri ko wowe wagiye, ubundi bite byawe? Sha. Mani, genda cyangwa urorere. Uri kumva? Ntabwo uri kumva. Gusinga ahubwo nawe utwawe usohoka ugenda. Wagiye mu nzu ukaziga. Cyangwa ugire Aba hanguze igikapu cyawe hano ugenda. Cyangwa ugira ujya, cyangwa ugira uhita ufata ibintu byawe uhita usohoka. Akira, fata inzara ugenda, ntabwo nkeneye abagabo bimbwa. Akira, genda. Eh? Genda, ariko sanga umuntu uza, genda sanga. Irimo imyenda yawe, irimo imyenda yawe. Yawe, gera vuba ugende. Wibeshye wongera kujya muri iyi nzu. Nafunze, wibeshye. Fata iki gikapu. Nkijyane hehe? Fata iki gikapu. Ntabwo nkukeneye. Umugabo utashobora gutunga n'umwana yabyaye ntabwo byavamo, ntabikubwira. Ni njyewe uri kubwira cyangwa nanjye uri kubwira? Aho ntituvugana. Kandi ndakara biraba bibi. Urakaza ukangira ute? Ni ndakara biraba bibi. Ninde se warakukanye ngo nkora ngo nkubita shuru? Ewe we. Umva, nawe ukubita bikakurenga. Nta kintu wantwara na kimwe, urumva? Genda. Ijambo mubwira uraryumvishe? Ntabwo uryumvishe. Abagabo nkawe mu gihugu bareze. Ahubwo nawe ntabwo ntashaka gira vuba ugende. Fata igikapu ushyiremo imyenda utahe. Harimo iyawe. Ni njyewe uri kubwira cyangwa? Ni wowe. Ndakubita. Wankubise se? Ntabwo uri kundeba. Hajya ngo mwigize ngo ni uko nta muntu wabakoraho, niyo mpamvu uri kunyikora gahita. Ibeshye unywe uhita ugize amahirwe ukankubita gatoya se. Ye baba, wazava muri gereza, iyi nzu nayigurisha twaragiye. Ibeshye unkubite, ngo nkubite, ngo nkubite. Cyawe ugira ufate ibintu byawe Wagiye utahe. ko ari wowe, aho harimo imyenda yawe, genda, ntabwo mukeneye. Umugabo nkawe yamara iki? Umugabo utazi no Cyawe ugira ufate Oya, imyenda yawe umugabo utahe. utashobora no gucyura ubunyobwa we yaba ari umugabo? Buri ngiye kukubita. Wankubise se? Naba ngize amahirwe unkubise, ni nabyo nshaka. Ushaka yuko mfungwa? Ushaka yuko mfungwa? Kuko n'ubundi nta kintu umaze muri ubu buzima. Mbare kabiri. Ntabyo nkora. Mbare kabiri, washyira imyenda yawe muno watashye. We kumanina ni njyewe uri gukinisha gusa. Mani, nta n'isoni ufite. Umva bada. Zikaba ni bwoko ki? We abutitse Mani, umugore. reka. Ava, ava, abutitse umugore, ava, ava. Umva. Ava, ava, we. Ingwa y'umugabo ikankubita gutya nta n'ikintu imaze. Intambara, intambara we, habaye iki kandi? Umva, umva, umva. Mutuza, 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 mutuza we. Njyewe ariko mani wandetse waretse nk'amaze nkamukosora. Mutuza. Wareka nk'amaze nkamukosora. Oya, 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 kagiye muri gupfa ikibundi. Umva, uyu mugore asigaye arankinisha mwana, umugore asigaye Gute arankinisha. kandi, gute? Reba. Habaye N'igikapu aragisohoye ngo ngende nk'aho hano ari iwe. Byayi ni birebire, ni birebire kabisa. Umva wa mugore we. Byageze. Utagenda hano bagakura imirambo ibiri, ninapfa nawe urapfa. Mirambo se kandi kuzamo ite mu ngo zacu? Ibeshye wongeye kunkubita. Oya, oya, ibintu Ibeshye byo wongeye mpari. kunkubita. Mutegeze ngende, manze ngende ngende n'uburundi mugwane. Umva wa mugore we. Rwose. Uyu mugore asigaye aransuzugura. Gute? Ariko wareka nk'amaze nkamukosora ariko. Oya. Ndapfa. Muragwana. Ndapfa. Muragwana hari umunsi Umva rero nkubwiye, nawe si uje gukora icyaha undi wowe. Nje numvise urusaku ari rwinshi. Nta muntu wivana mu by'umugore n'umugabo. Habaye iki none? Urumva? Habaye iki? Genda. Uwo mugore nakubwire mwana. Habaye iki? Uwo mugore nakubwire kuko njye ndake namukubita mpaka Mbese apfuye. mwana nawe ntamuzi ibyo murimo, habaye iki ko mutavuga? Ubwo ni kuba muri kunsumira mwese. Niwe se wa mugabo, ahubwo ugeze hano gute? Njye ndi gukiza, ndi gukiza. Ujye ukiza, habaye iki? Wajya ureka nkikubitiye umugore wa mugabo. Nasi mwicara ndi kureba nabamaze iki? Umva, Nabamaze iki? genda. Nabamaze iki kandi muri kurwanya? Genda, umugore n'umugabo ntabwo babikureba. Oya, mutuze, mutuze, mu ibibazo mufite nimbona. Nakubwira man, reba asohoye ibage ngo ngende hano niwe cyangwa ngo ntacyo nasinze. Ibaga se ubwo ni yanjye, ni yawe, ni iyi? Urugo ni urwawe. Nshaka kujya ashyiramo imyenda ye atahe, nicyo kibazo Njya ngiye mfite. hehe? Kumwirukana mbese? Ntabwo ugenda. Nta n'ikindi kibazo ngiye mfite. Ase reka nivugane n'umugabo wanjye, ubundi wowe bite byawe? Muvugane ko muteye kurwana. Wabuze akazi ukora iwawe wa mugabo. Kurwana. Genda ujye kwa Ntabwo nareka abantu ngo bicare. Genda Ntabwo akazi ukora nareka iwawe ariko. ntabwo nareka abantu ngo bicare, njye gukiza. Uja kandi wa mugabo nawe nzakwicara aha ngaha. Oya, njye gukiza, mwese mwicaye ndi kureba. Umva. Ntabwo wicara ndi kureba, ntabwo wica umugabo ndi Igihe kureba. cyawe ugira ureke. Ubundi genda uje gukoresha urugo rwacu, ibyo birakureba. Aba ari kwikubita umugore yishakiye, nawe ukaza wirukanka. Umva, genda, umva. Genda. Nubwo umwirukanye nshobora kugutanga menshi kuko ntabwo wambwira ngo wasohoye Itonde. ngo wasohoye igikapu kubyo nashaje kubyo nashaje. Tuzarwana ariko tuzarubanamo paka. Aho mwiyumva aho mugabo. Umva wa mugabo, igihe wagiriye Reba nk'uko barinze kukwita. Igihe tuba twakuburiye no kugira wemere Ibyo kugira wemere. abagabo nta muntu byivangamo. Kugira ubyemere noneho noneho reka mujyane noneho tubyiyungire no mu nzu noneho sha. N'ubundi mwe mwambuje nanze mugende. Umva, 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 umva. Mwiyumva. Umva wa mugabo we, nanjye Wowe wa mugabo. Nakuburije wa mugabo we. Igihe nakuburije noneho kugira ubyemere dore urwawe rukamera gutya. Mwese wibagiwe. Mbwira, wajya mugiye kuvuga. Ariko Mana yawe, wowe ugiye kumubwira uti? Sohoka. Ujye wihute kwanza. Fata utwawe twose usohoke ugende. Ntitujya munsi aka kanya, ufata utwawe twose umviranga. Nawe ahita akubwira ati: "Nanjye ndavuze ngo fata icyitwa icyawe usohoke, nta mugabo ukurimo, ubugabo bwawe bwaragiye, ibyawe ni ukunywa." Ubugabo bwawe bwaragiye. Ah, burahari mu. Nyine ngaho gira. Aribwo bugabo. Umva se, ngo mutangire nyine.